urabonye ngo akano nyine ukareba amavuta ko agiye akenshi iyo agize ibintu nk'ahangaha nizo tuvuga ko amavuta arimo neza ni ukuvuga ngo nyirenge turi nka yenge ibyo uvuye ariko ubundi iyo ugize gutya ugahanagura ko ushyizemo wahita ubona ko amavuta agiye ugahita ubona ko ari menshi cyangwa se ari make ariko ubundi ugeze nk'ahangaha ubwo nyine iyo urebye ukabona hari igihe uzagiye ugasanga wakozemo ugasanga tugeze nk'ahangaha urumva ko ari mu kugenda kiba uko amavuta agenda akora iminsi myinshi akazagira igihe cyo kuyikora isuku aha ngaha bamene bafite bakamena bakamena ariko ubundi bakijya hano hano urabona ko harahishe ntabwo wajya kuvuga ngo tuvuge ubona amavuta agikomanga hano naho bamene ntabwo noneho moteri rero tugiye imipira twakwita ko ari imipira wenda ibiri umupira wa mbere ni uyu nguyu itandukanye na kano kandi icyo kamara ni uko kayungurura amazi kugira moteri kinjiza imyanda wenda n'ibyatsi n'iki cyose kano kayungurura kinjiza amazi yombi ariko wirinda kugira gushyira mu mutanga kugira ngo utazamuye umutanga kuko umutanga wo urabona hano cyangwa icyoro kiraro ku buryo itari bukore hasi ngo unywe n'ibyuma n'ubu ngubu kinjiza amazi yombi ubundi rero biba bitandukanye n'aka ngaka ni uko twagerageje kugafunga kugira ngo tugire gushyiramo kano kantu buriya mu gikarito wenda yo ubona ibifunze itwaye ifunze kugira ngo nyine tuyikoreho neza ishyiramo ibi byose tuzadutwara umwanya urashyushya hano ku muriro noneho ukajya ugenda winjizamo kano gake hano kano karafunze noneho ukagenda winjizamo kano nyine gake ubundi hano nuko tutishyizemo neza abari butware iyi ngiyi ibyo agiye mushyushye neza twinjire kino gipira kigo kigira ngo nubwo umenya neza kubireka noneho ikindi warangiza ugahita ujya gute ugahita ushyiramo kano kagozi akenshi aka kantu kameze muri moteri yose umaze gusangamo aba akameze gucuruza ntakangaka ubwo abantu ukakinjizamo mbere yo gushyiramo ikintu wamara kukinjizamo ndetse wabizamo ugahita ujya gute ugashaka nyine kuruzu cyangwa se iyi visi yayindi nangaha ndetse ni sosiyare cyangwa se ukwiye kuba ufite ikintu mu nzu iyo ushatse ushaka gutuma visi sosiyare ugafunga neza ukagafunga nk'ibi ntabwo bifunze cyane ku buryo bimva ari nk'umuntu uyifite yabishyize nk'inyungu ku buryo ufunga neza bigafunga neza bikarumana aha rero iyo bifatanyije gutya biba birangiye ntabwo wongera kujya ubikuraho biragumana bikajya byibamo ibyo uzagenda ugashyira mu mazi ugumye ikindi cya kabiri kuri umupira hariho aka gapani na none urabona ko kameze nk'aka ngaka ubwo muri moteri muhasangamo tubiri kaba ari kano n'aka ngaka nuko n'ubundi washyushya byo ariko wavuze ukakinjizamo nyine kakaza bakinjira aha ngaha niho hinjiza amazi muri moteri nabo warangiza ukaza gufunga kwa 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 kwinjira noneho ikindi ubu ngubwo ubu ni umupira wa mbere ubu ngubwo turi kugira ngo tugire twarangiza tugatuka umupira gutyo kugira ngo udakora hafi ku muhondo ndetse n'ugira ko wagomba kugira icyo ndakigira aho hafi bigira umucanga cyangwa icyuma ubwo wakoresheje hafi ukambara hejuru gatoya kugira ngo udakora hafi ku cyuma aho ngaho usirike noneho ugukira ushaka umugozi mu gutya
Ariko agere nuza na Arozwari kugira ngo inka iyo uyu mugabo yavometeye abudusuka nta suka ha aho makoni ko kirema era mano umumanyi Akarere uko kajya hano nagutegeka ni umutero no kujyana amazi mu myaka ariko hari uwo twari twagize wari urambuye kuva mu gane ntihagira undi asimbuka ruguru ariko wari urambuye uhari uretse kurambura ukongera kuzinga biragora Yabutya,
ariko nabyo nyine murabitora cyangwa murabifata mu mutware kugira ngo bibaye ngombwa ko mukoresha n'amatiyo ayo n'amatiyo atatu atandukanye irukwayo naka n'akandi kantu kwako naka n'akandi kano rero ugakoresha iyo ushaka gukoresha twa dutiyo murabona hantu muzanyura mugiye kubagara ugiye hantu ku gishanga kandi hafi y'u Rwanda bikora hano muri duwani Thank you.